dushimye Imana ko twese hamwe abantu bakunda kudukurikira ko uyu mwanya tugiye kuganira n'ubundi ku ijambo ry'Imana, ariko ngiye ugiye kubaganiriza ijambo ry'Imana. Nitwa Hakuzimana Fiston, evangeliste, njyabaha ibiganiro mu ijambo ry'Imana. Ndagira ngo rero ku ijambo tugiye kuganira n'ubundi muri uyu mwanya, mbere yuko tuganira ijambo ry'Imana tubanze dusenga Imana kugira ngo tubagezeho ijambo ry'Imana. Data twese uyu ugize neza, turagushimiye, tugushima imbabazi zawe, waraturinze Kristo, warinze umuntu wese muri rusange, mu ruhande rwe aho twabaye, mu mirimo itandukanye, mu kazi kenshi wabanye natwe Kristo, wagize neza, turagushimiye. Reka umuntu wese ugiye gukurikirana iri jambo rigire icyo rimarira ubugingo bwe, umuntu wese arusheho gukira indwara ye, abafite ibibazo bitandukanye ubabere igisubizo. Kristo tugirire neza kandi iri jambo ritugirire umumaro. Tugushimiye ko utugiriye neza kandi kujye kubana natwe muri ijambo mu izina rya Kristo Yesu, amen. Ngewe ugiye kubaganiza ijambo ry'Imana, nkuko nabibabwiye n'ubundi nitwa Hakuzimana Fiston. Nkunda gusenga Imana, bazana ijambo rifite intego ivuga ngo gusenga birakora, gusenga bikuraho imisozi, gusenga bihindura amateka, gusenga bitanga icyerekezo. Ndagira ngo rero muri uyu mwanya nkuko tugiye kuganira iri jambo, mukunda kudukurikira Gusenga TV, kandi nzi neza yuko inshuro nyinshi muzajya mutubona turimo tubaganiriza ijambo ry'Imana, dutangaho ubutumwa, kuko iyi televiziyo nta kindi ikora usibye gutanga ubutumwa bwiza bwo gusenga. Abantu rero mwese mukunda kuyikurikira, Imana ibaduhera umugisha. Reka rero dusome ijambo ry'Imana dusanga hano mu rwandiko n'ubundi Pawulo, mu rwandiko rwa Yakobo, igice cyaho ni icya 5, turaza gusoma ku murongo wa 16. Urwandiko rwa Yakobo, igice cyaho cya 5, ku murongo wa 16. Reka dusome ijambo ry'Imana twumve uko Imana ivugana natwe. Ku murongo wa 16 turavuze ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Amen. Ndasubiramo, riravuze ngo mwaturirane ibyaha byanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Turongeraho irindi jambo dusanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, naho tugiye kuhasoma igice cyaho ni icya 15. Turaza gusoma ku murongo waho wa 7. Hari ijambo rivuze ngo nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwe, munsabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ndarisubiramo, riravuze ngo nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwe, munsabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Amen. Tugize umugisha rero wuko twese abantu muduteze amatwi ndetse n'abakunda kudukurikirana inshuro nyinshi, dushimye Imana ko muri iyi minsi Imana yaturinze. Uwiteka yaturinze byinshi cyane bikomeye. Ku bantu mwese mukunda kudukurikirana inshuro nyinshi, muzajya mumbona kuko nkunda gutambutsaho ibiganiro kuri iyi TV yacu yo gusenga no kwizera. Ni ukuvuga ngo rero muzajya mubonaho ibiganiro tugenda ducishaho by'ijambo ry'Imana ndetse no gufasha abantu muri rusange. Ijambo ry'Imana dusomye riravuze ngo mwaturirane ibyaha byanyu kugira ngo mukizwe, musabirane. Gukizwa cyangwa se guhinduka biba mu muntu mo imbere. Ntabwo wabona umuntu inyuma ngo ubone ko yahindutse. Hari uguhinduka ko mu mutima, hari uguhinduka kw'imbere, kandi umuntu wanamubona ukabona ko yahindutse. Iri jambo dusomye ni impuguro cyangwa se iri jambo umuntu wese abasha kwibaza ikintu cyatuma kigaragara ko umuntu yasenze, icyatuma kigaragara ko umuntu yasenze cyangwa se ko umuntu akijijwe. Nubwo gusenga bikora cyangwa se gusenga bihindura, gusenga bizana amahoro, nuko gusenga bibasha gukura umuntu mu byaha, ariko ku muntu wese watuye mu kanwa ke akatura Kristo Yesu nk'umwami n'umukiza, ko abasha kumubohora, abasha kubohora ubugingo bwe.
uyu nguyu afite amahirwe akomeye cyane ko iyo yakira Kristo Yesu umwami n'umukiza amukura mu bubata akamukura mu byaha. Ku bantu mwese rero muteze amatwi cyangwa se turimo mukurikirana ubu butumwa uko butambuka, birakwiye yuko umuntu wese ahantu ari akwiye kubaha Imana, agakora ibyiza, akirinda ibyaha ibyo ari byo byose by'inyongo bugingo kugira ngo azabone ubugingo buhoraho. Gusenga rero kugira umumaro ku muntu wamaramaje, Yesu ashimwe cyane. Gusenga kugira umumaro ku muntu wemereye Kristo akaba mu bugingo bwe, akaba mu mutima we. Gusenga bibasha guhindura icyerekezo, gusenga bibasha gutanga amateka mashya ku muntu. Waravutse mu buzima bubi, waravutse mu buzima busuzuguritse, ubasha gusenga Yesu akagukuraho igisuzuguriro. Ndetse nta jambo ufite muri family uvukamo cyangwa se mu muryango ubarizwamo, ariko ubasha gusenga Imana ikagukuraho igisuzuguriro n'icyangiro, ikagukorera ibitangaza. Abantu benshi bakazajya bakwibaza bavuga bati uyu ni we. Ndegera rero batangarize mbabwire ngo ku bantu mwese turimo dukurikirana, gusenga kugira ngo bigire umumaro ni uko ubasha kureka ibyaha. Yesu ashimwe cyane. Kugira ngo bibashe kugira umumaro muri wowe ni uko ugomba guhinduka. Yesu ashimwe cyane. Hari ingeso za kamere zigomba gucika muri wowe. Hari ingeso za kamere z'ibyaha wagiye ubamo bya buri munsi zigomba gucika. Izo ngeso zikavaho burundu mu izina rya Yesu Kristo. Zizavaho gute? Zizavaho ariko wemere Kristo w'umwami n'umukiza akaba muri wowe, agaca kamere muri wowe, kamere karanduka. Yesu ashimwe cyane. Kamere ikakuvamo neza burundu. Kandi umuntu waretse, Yesu ashimwe cyane, muri we agira umunezero, muri we agira ibyishimo, muri we agira n'umutima w'imbabazi, agira umutima wo kubabarira. Ariko ndamubwire ngo umuntu utababarira uwo nguwo nta kwizera agira. Umuntu utababarira muri we ndetse nta n'ijuru ateze, kuko birisha Bibiliya iravuga ngo utababarira ntabwo azababarirwa. Njye kubwira ngo wowe uyu mwanya uneze amatwi cyangwa se uyu mundebe, ukwiye kugira umutima w'imbabazi. Bariya bagucumuje, bariya mbese byananiye ko wakwihanganira, ukwiye kubihanganira, kuko kugaruka k'umwami Yesu ko kuraje. Abasengera Data wa twese mu kuri no mu mwuka bagiye guhembwa ingororano. Yesu ashimwe cyane. Ariko nk'uko iri jambo ry'Imana ryatubwiye, njye ryakoze ku mutima wanjye ngo twaturirane ibyaha byacu kugira ngo dukizwe, dusabirane. Ukwiriye gusabira mwene so umugisha, ariko ukamusabira umugisha ariko wamusabye imbabazi. Mu bantu mwagiye mugirana ibibazo batandukanye, ndakwifuriza kugira umutima w'imbabazi. Kandi niba waragiriye neza abantu muri rusange, ukagira umuntu ufasha muri rusange, ukamufasha, ukagira ikintu umuha adafite, hari igihe inshuro nyinshi ujya kubona ukabona wa muntu nta kwibutse, yewe ntanagutekereje. Ariko icyo nakubwira cyo ukwiriye kwihangana. Imirimo myiza ukora, Yesu ashimwe cyane, iyo ngiyo Uwiteka Imana azayiguhembera. Ijambo ryavuze ngo twaturane ibyaha byacu kugira ngo dukizwe, dusabirane. Kuko gusenga k'umukiranutsi, Yesu ashimwe cyane, gusenga k'umukiranutsi, gusenga k'uwamaramaje, gusenga k'uwihanye akarandura neza, Yesu ashimwe cyane. Umuntu wasenze adasengana ibyaha kugira umumaro mwinshi cyane. Imana ishimwe cyane. Gusenga kugira umumaro mwinshi iyo uwasenze asenga kandi agasengana umwete. Nkaba nibaza abantu mwese muduteze amatwi ko uyu mwanya umuntu wese agomba kureba uyu munsi ubanye na Yesu ute, ubanye n'Imana ute, ubanye na Kristo ute muri iyi minsi. Kristo arimo arakureba ate uyu munsi wa none, urumva ubanye na Yesu ute. Ariko ndajya mutangaza mubwire ko niba hari ibyaha wagiyemo ugasubira inyuma, uyu munsi wemere ibyaha byawe, wemere ibyaha byawe, wemere ububi bwawe imbere y'Imana. Niba hari ibyo wariganyije uyu munsi wa none wemerera Imana kuri umunyabyaha. Yesu yiteguye kukubabarira. Yesu ushimwe cyane. Yesu yiteguye kukugirira neza. Yesu yiteguye kuguhereza amahoro yo mu mutima. Ubuza amahoro kubera ibyaha wakoze. Urimo wumva muri wowe kwiganira kubanye kwinshi, intege nke zabaye nyinshi, abantu barakuretse, abantu bakuvuyeho, wowe ubwawe urimo ubona ko isi yakubanye ngari, isi yakubanye ngari, isi yakubanye ngari, wabuza aho ujya, wabuza aho urira amahoro. Ariko nkubwire ngo Yesu wenyine, Yesu ashimwe cyane, niwe waguhereza amahoro kubera wasenze. Ibibazo wagira tukamusenge, ushyira amavi hasi usenge, haleluya, uhamagara Imana
izakugirira neza. Yesu ni umugabo mwiza, ndamwemera. Yesu agira neza, Yesu atanga amahoro, Yesu atanga ubuzima, Yesu atanga icyerekezo, Yesu akiza indwara. Haleluya! Abantu turi kumwe rege mbabwire ngo Yesu Kristo, rege mbabwire ngo niwe wa mbere warangiza ibibazo byawe byose. Yesu ashimwe cyane. Ukeneye umuntu w'umumaro, ukeneye umuntu w'umumaro mu buzima bwawe, umuntu w'umumaro wagusapotinga. Ukeneye ko Yesu yaguha umuntu w'umumaro. Nshuti yanjye, wari uri wenyine, wari urushye uremerewe, ariko rege nkubwire ngo ibyo byose bikuruhije, emerera Yesu ko uri umunyantege nkeya, emerera Yesu ko uri umunyabyaha. Ubundi Yesu amanikiye kukugirira neza, Yesu amanikiye kugutabara, Yesu amanikiye kugukuraho igisuzuguriro, akwambura umwambaro w'ubushwambagara, umwambaro w'ubushwambagara uruhiyemo igihe kinini. Abantu baragusuzuguriyemo, abantu bakureba ngo ntabwo bizemera, urugo rwawe rwarasenyutse, uhura n'ibibazo, baravuga ngo ni urushenye, wahuye n'intambara nyinshi, abantu basa naho bakureka bakuvaho, yewe no mu miryango nta muntu ukikuvugisha. Ariko none amuzana itangazo rivuga ngo hari ukuntu Yesu agiye kubigenza. Yesu ashimwe cyane. Hari ukuntu Yesu agiye kubigenza, hari ukuntu Yesu agiye kujya akakugirira neza, Yesu agiye kongera kugarukeho, Yesu agiye kongera guha amahoro yo mu mutima. Yesu ashimwe cyane. Kuri we wemereye gusenga, wemeye gusenga uyu munsi wa none, wemeye gusenga muri uyu mwanya, Yesu Kristo agiye kukugarukaho, yongera kugirira ubuntu. Gusenga rero kugira umumaro. Iyo umuntu yasenganye umwete, were gusenga igihe kimwe ngo ubundi ubireke. Hari abantu basenga, bamara gusenga bagasubizwa. Rega mani, umuntu yasenga agasubizwa, yamara gusubizwa akavuga ati nzaba njyayo nongeye guhura n'ibibazo. Ayiwewe, isi iragushuka. Kuko nibabwire ngo isi ntisakaye, isi irimo irabaga nta kinya. Umuntu wese afite intambara, umuntu wese afite ibibazo, ariko kugira ngo uve muri ibyo bibazo, uve muri izo ntambara, ntabwo ari tante wagufasha, ntabwo ari famiye, nimba wubatse urugo se umugabo wawe se umudamu wawe, ntabwo ari we wagufashwa, ntabwo ari umubyeyi wawe wagufasha. Yehubwire ngo Uwiteka atagutabaye, atakurengeye nta wakurengera. Nshuti yanjye, wowe unteze amatwi, urarushye uraremerewe, ariko emerera Yesu intege nkeya zawe, Yesu akugirira ubuntu. Gusenga birakora, gusenga bifite umumaro. Yesu ashimwe cyane. Gusenga bifite umumaro mwinshi. Iyo wasenze asenga ni mwete. Gusenga ni uguhozaho. Hari abantu basenga ariko bamara gusenga barake Kristo Yesu umwami n'umukiza, bakongera bagacika intege, bakongera bagasubira inyuma. Ariko uyu munsi wa none bari gutangaza nkubwira ngo were gucika intege n'ibibazo ufite, n'intambara ufite, n'akaga ubona kari imbere yawe, kubera ubona yuko ibibazo byakuremereye, gucika intege ngureke gusenga. Oya, uyu munsi wa none bwira Yesu ngo Yesu mbabarira intege nkeya nagize. Urabizi intege nkeya wagize, urabizi neza yuko nawe wavuye mu mugambi w'Imana, uva mu murongo w'Imana, ariko Yesu agufiteho umugambi mwiza. Iri jambo rero ryatubwiye ngo gusenga kugira umumaro mwinshi cyane. Iyo umuntu wasenze asenga kandi agasengana umwete. Ese uracyagira umwete wo gusenga? Uracyagira umwete w'urukundo? Uracyagira umwete wo gufasha abakene, gufasha imfubyi, gufasha abatishoboye? Gira umwete wo gukora imirimo myiza, kuko Yesu Kristo we arimo aje guhemba, aje guhemba bamukoreye neza, n'abamukoreye n'abazabahemba. Ariko wowe unteze amatwi kugira ngo icyazana amahoro ku buzima bwawe, icyazana amahoro mu bugingo bwawe, icyazana amahoro mu mibereho yawe, ni ugukwiriye kwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza mu bugingo bwawe akakubohora. Dore wagiye kure, wagiye mu byaha, usubira inyuma, ariko Yesu arimo arakubwira ngo garukiraho. Yesu arimo arakubwira ngo garukiraho. Garukiraho wa mugabo we, garukiraho wa musore we, garukiraho wa mukobwa we, garukiraho wa mubyeyi we, garukiraho. Ibyaha wakoze warabikoze inshuro nyinshi, ariko garukiraho wakire Kristo Yesu umwami n'umukiza mu bugingo bwawe. Bibiri ijambo ry'Imana ryavuze ngo iki mu butumwa bw'uko bwanditswe na Yohana igice cya 16:7, hari ijambo ryavuze ngo nimuguma muri njyewe, amagambo yanjye akaguma muri mwe. Nimuguma muri nge. Iri ni ijambo Yesu yabwiraga abigishwa be ubwo yabaganirizaga. Iyo usomye mu butumwa bwiza ngaho bwa Yohana igice cya 15, Yesu yarababwiye ngo kuri umurongo wa 7 ngo nimuguma muri nge, amagambo yanjye akaguma muri mwe, muzansaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ariko twige inyuma gatoya ku gice cya 14 ku murongo waho wa mbere, hari ijambo rivuga ngo ntimuhagarike imitima yanyu. Yesu ashimwe cyane. Iryo ni ijambo Yesu yabwiye abigishwa, aravuga ngo ntimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye muyizere. Hari ijambo ngo mu rugo rwa Data hari amazu menshi. Ryo kubwira ngo waba mwisi udafite gakondo, waba mwisi udafite ahantu ho kuba, waba mwisi nta nzu ugira, waba mwisi nta n'amafaranga ufite, ariko ryo gutangaza babwire ngo hari ibyo Uwiteka Imana yaduteguriye, hari ibyo Uwiteka Imana yateguriye abera. Yesu ashimwe cyane. Ibyo Uwiteka yateguriye abera nanjye ndimo nawe urimo.
urarushya uraremerewe, yewe urananiwe, urimo ubona nta nzira nta cyerekezo, ariko Yesu Kristo abwira abigishwa be, yarababwiye ngo mwebweho nimuhagarike imitima yanyu. Yesu ashimwe cyane. Mwizere Imana nanjye munyizere. Muri ubwo butumwa bw'uko bwanditswe Yohana ku gice cya 14, iyo umanutse hepfo gatoya arangije avuga ngo mu rugo rwa Data hariyo amazu menshi, mu rugo rwa Data hariyo amazu menshi. Arangije avuga ngo iyo abadahari bababwiye kuko ngiye kubategurira ahandi, kandi ngiye kubategura ahandi nzagaruka mbajyane iwanjye, kandi nzagaruka ngo mbajyane iwanyu aho ndi namwe muzabayo. Yesu ashimwe cyane. Rege batangaze babwire ngo muri iyi si wahaba ukodesha, muri iyi si wahaba ufite ibibazo, yewe ugahura n'icyangiro, abantu bakavuga amagambo menshi, ariko nige kubwire ngo Yesu wenyine ni uje gufata ijambo rizima ku buzima bwawe. Yesu wenyine ni uje kuguha amahoro. Yesu wenyine ni uje kugutabara kumugaragara izuba riva, abantu bose babibone, babone ko iyo wasenze ishobora byose. Nubwo urushye ukaburi wenyine, niho utanga kubwire ngo humura, humura, humura. Yesu afite umugambi mwiza. Yesu afite umugambi mwiza wo kukugira neza. Yesu afite umugambi mwiza wo kugutabara. Yesu afite umugambi mwiza wo kukurengera. Yesu ashimwe cyane. Uyu Yesu Kristo asanga abigishwa be bari bamaze igihe ku musozi basenga, arababwira ngo mwebweho mwihagarike imitima. Bari bahagaritse imitima ku bibazo bari bafite, ku intambara bari bafite. Nk'izo biti uyu munsi wa none, aho uri urashonje, urananiwe, nta kazi ugira, kandi wagerageje kwiga rwose, urafite diplome, urafite impamyabumenyi z'amashuri wize, ariko nta kazi ugira. Urarushya uraremerewe, ufite intambara nyinshi, wubatse urugo, ariko nubwo wubatse urugo uwo mubana ntabwo mwumvikana, uhorana intambara zidashira, uhorana ibibazo. Ninde ufite inyatsi? Ninde ufite ibibazo? Ni wowe. Ukorera mu igihombo, urahebwa amafaranga menshi cyane, ariko nta mahoro ufite. Rege kubwire ngo garukira aho ngaho, ngwino Yesu aragushaka, ngwino Yesu aguha amahoro. Rege ngo muri uyu mwanya wemerere Kristo Yesu ayobore ubugingo bwawe, ugabanye kamere, ugabanye umujinya, ugabanye uburakari muri wowe, kuko Yesu aragukunda. Haleluya. Yesu aragukunda. Imana ishimwe cyane. Yesu agufite umugambi mwiza wo kugutabara, wo kukurengera. Nuguma mu rukundo rw'Imana, amagambo y'Imana akaba muri wowe. Amagambo y'Imana ntabwo muri wowe, yere kuvamo. Ijambo ry'Imana ribe muri wowe, yere kuvamo. Were kunanirwa, were gucogora. Were gucogora. Yesu agufiteho umugambi mwiza. Umugambi mwiza Yesu agufiteho no kugutabara, no kukugirira neza. Rege mabwire ngo nta heza habaho Yesu atagugeza, nta heza habaho Yesu atagutuza, nta bwiza bubaho Yesu atagusiga. Nubwo wahera intambara ukaba ufite ubugwayi, uhorana igishakwe, ubugwayi budashira, uhorana intambara, ariko Yesu arakora ku bugwayi bwawe. Ku bantu barimo banteze amatwi, uyu mwanya murimo mundeba cyangwa uri mu nyumva, kora ku bugwayi bwawe. Yesu ashimwe cyane. Kora ku bugwayi bwawe, kora ku ndwara urwaye. Ni indwara y'umutima, ni indwara y'amaguru, ni indwara y'umugongo, ni indwara y'umutwe, ni indwara maranye igihe kinini, uko yabikose ntabwo nyivuze amazina, ariko Yesu niwe muganga mukuru. Yesu ashimwe cyane. Izo ndwara zananiranye, Yesu aragukiza, Yesu aragutabara, Yesu arakurengera. None aha ngaha izera amaraso ya Yesu akiza. Yesu ashimwe cyane. Yesu arashaka kuguha ubuzima, Yesu arashaka kuguha imibereho, Yesu arashaka kugukomeza. Iyo mbwira ko nta rupfu ruhari, nta rupfu ruhari. Wabonaga warupfuye, wabonaga byari birangiye, ariko nkuzana ijambo rivuga ngo baho. Yesu ashimwe cyane. Baho mu izina rya Yesu, baho mu izina rya Yesu, baho kuko Imana ivuze ngo baho. Rero nkubwire ngo rero humura. Nubwo wabonaga warupfuye, wabonaga inzira zari zirangije, zigeze ku iherezo, Yesu agufiteho umugambi mwiza. Kristo Yesu akugirire neza muri uyu mwanya. Guma mu rukundo rw'Imana, amagambo y'Imana abe muri wowe. Icyo uzasaba cyose Kristo azakiguhereza, ntacyo uzasaba Imana izakwima. Ukeneye iki? Urumishaka Imana yakugirira ite? Urumishaka ko Imana yakora iki mu buzima bwe, mu mibereho yawe? Rege ngo mwese hamwe munteze amatwi, ahantu uri ca bugufi mu mutima we dusenga Imana. Muri uyu mwanya dusenga Imana, tubwize Imana ukuri. Gusenga birakora. Nabonye Imana itabara, nabonye Imana igira neza, nabonye Imana irengera abayo, nabonye Imana itabara imfubyi, itabara abapfakazi, itabara batishoboye. Uri imfubyi, uri umukene, ariko Yesu niwe muntu ubasha kumva ikibazo cyawe akacyakira. Rege ngo muri mwanya duce bugufi dusenga Imana. Gusenga birakora, bikomeza, were kubirekura. Imana mu ijuru bambere umugisha. Rege ngo muri uyu mwanya dusenga Imana. Ngiyewe mukurikirana muri mwumva buri munsi, nitwa Evangeliste Fisto Hakuzimana. Imana bambere umugisha. Nimero yanyu basha kumbonaho
ndasubiramo ni 0788228986 ndasubiramo ni 0788228986 ndagira ngo dusenge Imana ku bantu mwese mukeneye gusengerwa. Iyo niyo nimero ushobora kumbonaho ushaka kugusengera gaheka ibibazo bya gaheka intambara za nkagusengera Imana Yesu akakugirira neza. Cabo gufite dusenga Imana mu izina rya Yesu Kristo. Uri data twese mwiza Kristo, dusengeye umuntu wese muri uyu mwanya wakirira ijambo ry'Imana umuha umugisha. Tumenye ko gusenga bikora. Yesu Kristo, gusenga biratabara, gusenga birarengera. Umuntu wese urushye, ufite ubugwa, ufite intambara zari yaburi igisubizo, intambara buri igisubizo yabuze uko abigenza, ariko nonaha Kristo niwe ubasha kumutabara. Sengeye umuntu wari wese umugirira ubuntu, kandi ijambo ry'Imana uzaryakira wese yakire gukira, yakire imbaraga, yakire amahoro, yakire gukomera. Mbyatse kubikoze kandi ko umuntu wese umugiriye neza mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo abaduhe umugisha. Amen.